Nangije kubivuga birarangiye nongera mbisubira mu bwa kabiri birarangira ubwa gatatu mbirangije umugabo ari waparetse kimodoka ngariya aravuga araza ubwo indaya zanyegereye noneho zatangiye kuririmba ngo yu aramwaye yabuze umugabo yu numukobwa bitanyije ubwo bose barafata ko karirimbo nabivugaga bari muri ibyo aramwaye yabuze umugabo bamwe bakajya bazamura utumini bakazamura amaguru bakanyambarira ubusangwa aramwaye yabuze umugabo nuko banzengurutse umugabo umwe araza ngo yewe sha ngo kuri imitwa aho ngaho ngo kubeshya ngo urizama hanuzi urizama kozi z'Imana ngo wavuze cyaka cyakwishe urwanga rwa kurenze wabuza aho uhera umpemere y'ikese ya mitsingi ndanakwishyurira muri buwate twinjiranemo ariko we guteka imitwe akivuga gutyo muri njyewe uku kuboko kw'iburyo numvishe hwi kuzamutse mu kirere rimwe ako kanya ndavuga ngo ndagushimiye mana ya Aburahamu iya Isaka na Yakobo aho nanyuze hose twari turi kumwe kandi naho hantu turi kumwe senze nize mu izina rya Kristo Yesu amen navuze gutyo numva muri bwate ngo pa biraturika nk'igisasu twumva umuriro uragurumanye hejuru hose abantu batangira kubona umuriro none ibyo kuvuga ngo aramwe yabuze umugabo za ndaya abakobwa b'indaya babyitegereje baravuga ngo eh muraho muraho yemwe Umwami Yesu nashimwe bene data shutize umusaraba abari hirya no hino mu mpande zose zisi abakunzi b'umusaraba inshuti za Kristo ndabasuhuje mu izina rya Yesu muraho muraka kanya noneho reka dusenge kubwa gahunda tugiye kwinjiramo yo kubaho ubuhamye mana muremyi w'ijuru n'isi Imana ituye ahirengeye aho ureba byose ukamenya byose kuko ntabwo werekwa iby'abantu ahubwo wehe urareba kuko uri Imana mbere ya byose uhimbazwe shyirwe hejuru y'amahanga yose ubahwe n'ibyaremwe byose turagushimira ku bwenge bwacu bwashyikiriye kumenya gusa ko mu ijuru hari Imana ndagushimira mwami w'iteka ko nawe twita abana bawe izina ryawe rihabwa icyubahiro aho uri kumwe n'ibizima n'abamarayika Mujakaza mwami nguciriye bugufi izina ryawe rihabwa icyubahiro ni weho wenyine gusa mwami witeka ubonerwa magakiza ha mwana w'umuntu ubonerwa magakiza ndakwinginze uwiteka abantu bose barumva ubu buhamya babera inkomezi cyane cyane abahanuzi uje ubasha gutuma bagashidikanya barushaho kubabera imbaraga cyangwa se bifuza impano z'ubuhanuzi barushaho gutinyuka no kumvira umwuka w'Imana bajye babasha gukora iby'umwuka wera bategetse urakoze muri aka kanya icyo twuheje ni Satani kuko turabizi neza muri Yobu igice cya mbere ngabana b'Imana barateranaga na Satani akaza ndakwinginze uwiteka mana yera yo mwijuru twirukanye imyuka mibi yose yatuma abantu batabasha kumva cyangwa se ngo bumvire buri wese umugirire neza kubwi ijambo ryawe buri wese umutabare kuko uri Imana yera yo mwijuru urakoze kubyumvishije gahururukira kuri nge mbi ngikoresho wikorere mbi mpanda wivugire urakoze kubyumvishe ni mu izina rya Kristo Yesu amen mbere ya byose ndabashuhuje nonge kubasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo muraho muraho yemwe te mbere yuko ninjira mu buhamya reka mbasurishira ijambo ryo mukuva igice cy'8 24 ahavuga ngo farao aramubwira ati ndabareka mugende mutambirire uwiteka imana yanyu mu butayu icyakora ntimuzajye kure cyane nimunsabire farao aramubwira ati ndabarekura mugende mujye gutambirire uwiteka imana yanyu mu butayu icyakora ntimuzajye kure bene data kera umuntu yarakizwaga imiryango igaterana ikamuca akabagize urugamba hano wenda nko muri iki gihugu no mu bindi bihugu twumvishe ngara bahuwe imana mu Bugande gukizwa mbere kwakira Kristo byari urupfu byabaga ari intambara zikomeye
ndetse n'amateka ya Bibiliya igaragaza ko Yesu Kristo abamwizeye hamwe n'intumwa ze nk'aba Petero abo nabo barishwe babambwe bacuritse byumvikane ko gukurikira Kristo ntibyoroshye nare n'Abisiraheli bari muri Egiputa uyu ni Mose wari uvuye gusaba Abisiraheli kubera ibitangaza n'ibimenyetso byahabereye Farawo avuga ngo ndabarekura mugende abwira Mose mujye gutambira Uwiteka Imana nta yindi mpamvu Mose yamubwiraga ntago yamugaragaza ko bagiye gucika Mose ahubwo Mose ngo abibwire Farawo ahubwo yamubwira ko bagiye gutambira Imana ibitambo mu butayu aramusubiza ngo ndabarekura mugende uwo ni Farawo mujye gutambirira Uwiteka Imana dore igihe nabafatiriye igihe nabagundiriye ngiye kubarekura noneho mujye mwagenda ngo ariko ntimuzakora ikosa ryo kujya kure ndacyabakeneye ngo mumbera baretwa ubu ari abantu bakijijwe ariko batigeze bacika Farawo bakorera hafi ya Farawo munda karirimba Satani atitaye ko ari umubyeyi wubatse urugo ejo ugasanga mu murimo w'Imana arakoreramo nibizira ntibimubuza kwiba umucuruzi ntibimubuza kunyonga umunzani kabanga afite umunzani wiba ntago umunzani ujya wiba burya ntibazababeshye hiba abantu nuko aravuga ngo ndabarekura mujye gutambira Uwiteka Imana yanyu mu butayu icyakora ntimuzajye kure ariyo mpamvu usanga abantu baba mu masengero hirya no hino kuri iyi si ariko ibyaha rugeretse nta cyahindutse utaba umwizerwa aho wagera hose kubera iki ntiwacitse Farawo ntago wigeze ureka ibyo wabaga mukiri muri Egiputa mu byaha nimvuga Egiputa y'ibyaha Egiputa ya kera siyo y'ubu muri Egiputa y'ubu ngubu tuvuga ni mwicukiro ry'ibyaha ntago ari ibihugu ndi kuvuga ariko umenye neza yuko iyo wabaye imbata y'ibyaha tukubara nk'umuntu uri muri Egiputa nuko ngo cyakora ntimuzajye kure munsabire hari igihe umuntu ahanura asabira Farawo agendereye ko yaguka niba uri muri korari ukaririmba ariko ugateranya bene so uburyo ubusabira Farawo ngo agire imbaraga nawe muri uwo murimo mu budiyakoni aho wakwitwara nabi hose ugendere kwangisha abagenzi bawe bene so uburyo uri gusabira Farawo mu mwanya urimo wose haba mu bavuga butumwa icyuri cyo cyose nuko bene data ubu ngubu gukizwa ntago bikiri ikibazo niba abambere barakizwaga bagakubitwa bagacibwa umugabo akemera gutuma umugore kwera ko yakijijwe umugore yashaka yakwemera umugore umugabo yakwakira Kristo bakamwitimbwa mu miryango ngo abaye igicibwa ntazongera no kunywa inzoga ariko ubu ngubu nta ugikizwa ngo abantu barakare ahubwo nibirori n'abapagani bose barabitaha kubera iki Farawo aravuga ati nta kibazo ikibi nuko mwanjya kuri reka tuganire ku buhamya nicyo ngendereye kubwiyerekeranye na Kadirake kuko benshi bajya bambwira ati tubwira ayo mateka yakubayeho muri 2012 bene data shuti z'umusaraba narakijijwe nakiri agakiza 2007 mu kwezi kwa 12 mbatizwa 2009 mu kwezi kwa 6 ku tariki 20 mu mazi meshi amaze gukizwa kubera ko nakijijwe mu itorero rya Pentecote sanga harimo abantu benshi baba buzura umwuka wera ntangira kugira amatsiko y'ikintu kitwa umwuka wera umuntu awuhabwa ati batwigisha ku buryo bwo kuwusengera no kwirinda icyaha n'icyenda gusa nacyo akantu kose ngerageza kwirinda ahandi niyo naryaga ntasenze najyaga kwatura rwose ndi kurira noneho Imana impagurutsa mwivuga butumwa ariko mbanza kwanga mbwira Imana nti sinavuga ubutumwa utarambatizwa mu mwuka wera muri uko kwanga rero kajya sengera umwuka wera cyane Imana ikagikoresha abahanuzi cyangwa ikansanga mu nzozi ikambwira ngo uransaba ibyo ufite umwuka wera nawe uguhaye kera ukiri n'umwana muto noneho ngibaza ngo uwo mwuka uri hehe nabeshi bamenyere ko yabuze uyu mwuka ari ugutitira kwizunguza kuvuga indimi nyinshi mbese akaba aricyo kimenyetso kigaragaza ko uri mu mwuka none ngewe naririra Imana nagasenga yirindwi mu buvumo mu butayu nka bigasoza ndi nkiririza iki ntabe na gutya ntabe nari byibuze kibaza ntese bukoko nikihe cyaha nakoze nuko rimunsi umwe rero njya kubwiriza ku mudugudu umwe ahantu ntago ari ngombwa kuhavuga
ariko mvuga ijambo rifasha abantu nuko maze kubwiriza abakozi b'Imana bagiye kutwakira baravuga ati dukurikije uburyo wigishije haraburamo akantu kamwe gusa urabura amavuta y'umwuka wera reka tujye kugusengera icyo gihe umuntu wese wabwirizaga wabonaga yuzuzwa munakigisha ariko yageraga tukumva vuza indimiye jewe riziki ngabwiriza nkarinda soza nta kantu kakamenyetso wenda gagasinye kagaragaza ko uwo mwuka undiho aravuga ati uraha ati dukurikije ijambo twakumvanye tugiye kugusabira umwuka wera ati rizi nundi numva muvuga butumwa nabandi bose ati gahunda zose tuzireke iri joro turagusabira umwuka wera nanjye kubera inyota n'inzara nari mfite ndavuga nti nukuri buraha ati nutabatizwa mu mwuka ati sinzongera guhanura gutyo bambwira numva nanjye bari kurasa ku ntego y'icyo nashakaga izi ki rero turagiye hari ya hepfo y'urusengero rwa Muhima hari icyumba cy'amasengesho cyararagamo tujyayo mu gusenga muri iryo joro dusangaje n'abantu benshi turiyeza mu kwiyeza baravuga ati batangira gahunda barasenga bahanurira abantu baravuga ati twazanye umukozi w'Imana mureke tumusabire umwuka wera baramamagara ndapfukama mu kurangiza gupfukama barasenga barasenga bakajya bavuga indimi Imana ntiyagira ikintu babwira ko kibazo cyerekeranye nuko ufite umwuka wera cyangwa se ko wenda nta nuwo mfite barasenga baza kunanirwa noneho bakajya banzunguza bagira ngo wenda biraziramo nabyo biranga nuko ubwo bamwe bakajya bikura bajya kwicara bananiwe noneho hasigara abasore babiri bo barahanyegeza barasenga biranga noneho byanze ubwo umwe abavuye mu rushyi no mu bitugo arakubita ati pa arambwira ngo ski ngo iyoroshye ngo urarebe igihe twahereye mwene data sibwizanye ukuri nk'abantu baba pantekote buzu uyu mwuka we wakwiyoroshye ute ngo batizwe mu mwuka ubu mfite imbaraga ku buryo umwuka wera njyewe atashyigura ngo byibuze nanjye anyeganyeze nk'abandi nuko noneho mu gihe rwa rushye ndi kurwumva amarira ari kuza mwaramubwira ati abwira mugenzi we ati ngwino nkubwire hagara ku muryango gatoya hafi aho numva ati dukurikije isengesho twamusengeye n'abantu 30 babawe batijwemo ati birashoboka ko uyu muntu ari icyaha yakoze undi te ahubwo wikeka Imana ahubwo yaguhishuriye kino tumwatuze neza baraza baranyatuza umwe arambwira ngo atura neza ndongera subira mu byo natuye umwe bari ku ngumu yabavuza indi miti atura vuba no kwikinishiriza muri dushe nari ndi mu buzima bungoye bene data aho nabaga nta dushe yahabaga nukuri no kurya byari igitangaza ko natangiye kubwiriza abantu benshi baranzi naho n'urusengero rwa mbere nabwirijemo narubabwira natangiranye amagambo akomeye cyane nuko ubwo ndapfukama n'Imana imbabarire kwikinishiriza muri dushe undi abari ku ngumuye atumva yarabibonye nubwo busambanye n'ibiki byose ndabihorera ndangije umwarabu abavuza indimi ngo ngo mbonye igare ryihuse ngo urapfuye ndapfukama nti nimusengere iryo gare Imana bamwe ngo ayiwe nari ndi mu buzima bubi buruhije ngo banza ataze ikigare risobanura disi ngo nugupfa ngo nugupfa nti nta kibazo none se siniyejeje n'ubundi byose ni nkaho napfuye kuko ubuzima bwanjye bwari bugoye nta cyerekezo cy'ubuzima nari mfite nuko barangije rero ubwo gahunda yari aho ngaho ibirashoje mu gusoza kunsengera bakomeza ibyabo ariko nuko rero bene data shuti z'umusaraba havamo umugabo umwe w'umuvuga butumwa arambwira ati rizi ndi umuhanuzi nukore murikije ibyaha watuye yewe ntago umwuka w'Imana yigeze abimbwira rwose nta nakanyenyeri ko kubona ko wabikoze arambwira ati kwa gatano
uzaze turebe aho tujya tujye gusenga dusengere iki kintu kwa gatano tujyana ahantu nanone mu kindi cyumba twasanga umugabo w'umuhanuzi wa mugabo wanjanye icyo cyumba cyabaga mu gitega wa mugabo wanjanye yegera uwo mugabo nanone w'umuhanuzi aramubwira mutungira urutoki ati uri amuntu mwatuze neza ntugira ikibazo ninge w'umukuzaniye wa muntu icyo gihe nari nanutse cyane nari meze nk'urupfu nuko aranyitegereza ati ati mbega ibintu nkubonyeho we ati kimenyetse imana impaye urwaye sida ati ndakubeshyera ndaceceka ati nikimenye imenye ati nukuri wipimishije jo bundi kuri coronome ku bitaro bya Kimisagara nuko ati ndakubeshyera ndaceceka ati vuga se nyine ati nge singe mvangirwa atuzabaze ati ndakubeshyera ndamubwira niho ya nti ntabwo beshye ndeba hasi arangije arahaguruka anyongorera mu gutwi arambwira ati nukuri ati nguhaye ibyumweru bibiri nubona ubirangije udapfuye uzamenye ko njyewe kanaka ndahanura none shakira ibihumbi bitanu nkugire mu butayu ati naho ubundi urapfuye ntiwiriwe uretse n'ibihumbi bitanu nuwari wansaba igiceri kijana ntacyo nari kubona nari ndi mu buzima bubi bungoye nubwo icyo gihe nacishamo ngabwiriza ariko nari ndi wa muntu ukirya ibyo mu kimbotera ndamureba ndaceceka ubwo turasenga barahanurirana ni nacyo kibazo njyangira abakire bakabahanurira imigisha amamodoka amayetaje inzahare abahombanye bakabahanurira amagare barapfuye imana ikiza abakire abakene ikabica gukomera kwayo kuri hehe koko nuko riziki ndangije ndataha wa mugutaha wa mugaba arambwira ati mbwira ibintu yakongoreye ndabimubwira arambwira ati n'isura yawe ari kubona irimo bitanu we ntari kubona kuri nyakwigendera arambwira ati reze mbonye ko abantu bose bari gukuvangirirwaho ati imana y'amahoro izakwitabarire ariko ubundi uri mu rugamba rukomeye ndamubwira nti imana iguhe umugisha turatandukana ariko mbava nafashe icyemezo ko ngiye gusaba imana umwuka wera bava nafashe icyemezo ndagenda nditegura shaka umugore dusa naho twakijirijwe rimwe w'umuhanuzi twajyaga dusengana ndagenda ndamwaturira ibyo niyumvagamo nk'ibicumuro byose ubundi ndakomeza njya mu ishyamba noneho ndangije mgeze mu ishyamba ndasenga mbwira imana ndavuga ntumva wa mana nta kindi kifuzo nkuzaniye ntaravuga ngo ri cyangwa ngo ngire gutya byibuze sinzava ha nushaka kuzanyica niberaho ndirimba indirimbo z'umwuka wera nkajya senga ibye mbese ndi gusaba umwuka wera umunsi wa mbere ngo bigere ku munsi wa gatanu iziki nko mu masaa sita imvura iragwa imvura iguye iranyagira nari ndi mu ishyamba muri iriya shyamba rya Shyorongi noneho mu kugwa kwa ya mvura ihise izuba rihita riva nicaye ahantu hari igishyitsi gutyo ku biti ndi kumuka ngo nota akazuba ngiye kubona numva gatotsi karantwaye mba ndasinziriye mu gusinzira numva ijwi rimbwira ngo aka kanya haguruka utahe mba ndakangutse ndeba mu kirere ntari ko wamana we umwuka wera waragushiranye warebya wawubikaga ugakokonoza ukansukaho ningira gutya cyangwa avuga ngo ri yonyine ngatinda unyica nivuga gutyo nako kanya gatotsi karongera karamfata mba ndasinziriye mu gusinzira mbona iruhande rwanjye hacukunyutse icyobo cy'umukara kirekire cyane mbona ari gucucumukamo umwotsi w'umukara noneho mbona fatirije kutwatsi mbona ngiye kukigwamo numva ijwi rimbwira ngo na nubu nturataha mba ndakangutse mu gushiguka ndeba mu kirere ntumva wa mana iyo ni imitwe na Yakobo yanze kukurekura utaramuha umugisha ndangije kumenya ko turi kumwe ni rwose niba ari ukunyica unyice ariko simva ahantu utambaye kuri ibi bintu nanjye ri byibuze
wempereza kuri ibi bintu rebe ko ndataha riziki ntago nongiye gusinzira ahubwo haciye makanya gatoya nanone ngereranije numva bitarafashe nk'iminota 2 kari gato cyane mukanya mbona abasore batatu muri rya shyamba bari kumperengereza bari kunyitegereza duhuje amaso kuko batandebye neza barikanga basubira inyuma mu gusubira inyuma nange numva umutima urakutse ndavuga nti wirushya baje kunsambanya nayise fataga sakosha gakapu nari mfite mbitamboga ntireka ntahe ariko ntaha mbabaye muri uko gutaha habe no kuba mu mwami Yesu ndagiye kuko nikanze ko baba baje kunkorera amabi nuko ngenda mbabaye kuko icyanjanye ntakibonye nageze nyabwogo mura n'umusaza w'umukristo aransuhuza arambira ngo uraho yewe Gideon we ati genda uko imbaraga zawe zingana arambira ngo ari kubundi imbaraga uri gushaka nizo gukoza iki nizo guterura ibyuma nizo gukoza iki arambira ngo wambaye ikirezi ico yanese musubiza nti ntubuze byose urashinyaguriye aho ntutekereza ko mubanyembaraga nange mbamo arambira ngo wambaye ikirezi ntamenye uko kera uwanyihera kimwe cyakabiri kimbaraga zikurimo namuhaye umukora n'umubona nk'umushinyaguzi nuko ubwo ndataha cyakoze mura n'umuntu arambira ngo yumvisha ijwi ry'Imana rimutegetse ngo amereze 2000 arabima nuko njya guhaha icyo ndi burye Imana ibirandengeye ariko none byabaye gutyo mu kindi cyumweru cyakurikiye byabaye ngombwa ko naratashye haciyemo nk'imisi ngahe murana musaza wanjye asaba ko tujya kubana iwe mu rugo nkava mu bintu byo kugenda ngenda gutyo gusa ambwira ati narakubuze y'abantu bakumbajije ngira ikibazo mu kujya kubiwe rero icyumweru kindi cyakurikiyeho hari kuwa gatanu musaba uburenganzira kuko yarazi yuko nkunda kwisengera ko ngiye gusenga ariko nari ngiye kubwiriza ari mu gitondo karenge kubwiriza munce za Kakiru hari mu kanserege icyo gihe bari batumiye abashyitsi ni muri 2012 batumiye abashyitsi ntihagira n'umwuzi haza abantu Imana yirarikiye tubyita ngo ntinyabihuru nyeshyamba abari twe tujyayo nyine abanye Imana yirarikiye tuhageze abantu bose Imana yizaniye babakozi b'Imana bose barabahanuzi keretse ngewe ngenyine utarahanuraga ngo nuzuzwe mvuga indimi nyinshi noneho umuyobozi w'icyumba yabona ukuntu baba batendirimba bamwe bari kuzuzwa bari kuvuga indimi akavuga ati wehe urakoresha amasaha 2 bitewe n'ukuntu ari kumubona mu bintu by'imbaraga n'uburyo ari kuzamuka nuko yayunditi wewe urakoresha isaha undi urakoresha iminota iyi ngiyabonye ko nicaye nta kantu nta gushiduka aturakoresha iminota 5 nta kibazo aturayikoresha usoza ubwo rero umurimo warakozwe mu masaha 10 mu gusoza amitana arambira turabona ko twariye bihagije we nukugira ngo twumve ijwi ni nukubera ko banazindutse nta kindi tugushakira usuhuze gusa nurenze 5 ndaza nkwambure mikoro akibimbwira gutyo ndamubwira nti humura ndagerageza nuko riziki rero ndahagurutse Imana iranyigaragariza ntera hare numva narahagurutse nza muri sengesho mukurangiza gusenga rya sengesho nkivuga ngo amen muntu wa mbere ababatijwe mu mwuka wera ntera haleluya undi muntu wa kabiri ababatijwe mu mwuka nasomye ijambo rito ryo mu migani ibice 12 umurongo wa 3 rivuga ngo nta muntu ukomezwa no gukora ibibi kandi umuzi w'umukiranutsi ntuzarandurwa narangije gusoma iryo jambo undi muntu nababatizwa mu mwuka noneho hari umushumba w'umunyamurenge aravuga aratangara ati nukuri mbere uko ibihe ngibi ati mbere y'intambara aho umuntu avuga umuntu akabatizwa mu mwuka abaza umuyobozi ngo uyu muntu mumuhaye igihe kingana iki baramubwira ngo twamuhaye iminota 5 titabaranya umwongera igihe akoresha igihe ashaka umuntu uravuga bakabatizwa mu mwuka wa muyobozi yaragurutse ngira ngo aje kunyambura mikoro nayise sose mu gusoza abantu bose ati oya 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 umushumba arihagurukira icyo gihe aravuga ati koresha igihe cyose ushaka atariko birashoboka ko yabananiwe
urumva mu minota 5 nari naniwe iki nabe yicaye hari ari umusore w'umuhanzi bamuhereza indirimbo byiri ngo mbe nduka bongere bangarureho bituma abakristo bamwe nka bari bafite telefone bahamagara abagenzi babo ati haje umuntu udasanzwe uri kuvuga umuntu bakabatizwa mu mwuka aho kugira ngo abantu batahe ahubwo abantu batangira kwiyongera muri za ndirimbo byiri batanze abatuye hafi bakajya guhamagara abantu ati ngwino guha profitira mukabatizwa mu mwuka bashubijeho noneho mukubwiriza bituma abakozi b'Imana noneho ntiwongera kubatizwa abantu mu iteraniro ahubwo abo twe turi kumwe bamera nkaho bacaginzwe bajya mu mbaraga dore ngo Imana irabakoresha imirimo mu iteraniro barijyamo bakagenda basingira abantu abasambanye barongera iteraniro muri iryo joro rirongera rirezwa bundi bushya iteraniro ryashoje mu masamo ya zijoro ngira ngo nagiye kurekura mikoro abantu bose barimo ati komeza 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 n'abagore bibagiwe ko ishingano z'urugo hari ngira ngo abantu urusengero rwuzu yagira ngo ni igiterane noneho umushumba aranezerwa baratwakira ku rusengero rwose Imana iba umugisha bamaze kutwakira umushumba ubwe yikora ku mafaranga ye bwite adutumiriza taxi voiture adutumirije voiture tuyijyamo akoze Imana twarengagaho babiri umushoferi aratubwira ati rero aba bantu mushaka uburyo mubategera anatwe abakozi b'Imana buryo abantu bari mu mwuka w'Imana pana ibintu byo kubeshya ntashari bagirirana baba bakundanye baba bumva rumwe ikiranga ahantu hari umwuka wera abakozi b'Imana ubwabo babumva babaye umwe umwe aratera undakikiriza ariko mugiye muzabona habaye wo gusa nakantu kitwa guhangana nta mwuka w'Imana uburaho twari twishimiranye tubwira uwo mushoferi ati nutadutwarira hamwe ubwo wigendere barahamagara indi ati none polisi nimfata ati turamubwira ati ntugira ikibazo turagikemura ati turamubwira ati ubona uturusha amafaranga kandi twese twari nzahari twarahombanye n'ukuri ngira ngo twese twari duhagaze nabi yamana yo kabyara rera dushyiramo turitendeka turangije kwitendeka turagiye tugeze ku kinamba dukubitana na polisi ngo dukubitane na polisi baraduhagaritse ivatiri bayishyize ngahariya umupolisi umwe ari hakurya y'umuhanda undaje kureba umushoferi ati sinababwiye murayishyura murayishyura ariko kubera ibihe byiza twitwifitiye bamwe niko babaga bari kuzuzwa hari nk'amagambo y'indimi numvaga bavuga ngo wi ngo zobe none umupolisi ahengereje abanye abantu bari kuvuga indimi ahabwira mugenzi we ngumva ngo dore ngaba ni babandi batera umwako abwira umushoferi ngo ikomereze wigendere yeah umushoferi tiye na polisi irabazi umugabo umwe ati suratse wowe udusuzugura kuri iyi sari umuntu udusuzugura dore ngo barajya mu mwuka bakamurondora ibyaha nawe kandi koko akabyemera bakamubwira ibintu nawe ari kumva atari ugushakisha twageze nyabugo rwamwe ati tugiye gusigara hari utuntu turi gushaka nubwo ari nijoro nuko mu kuvamo tubanza tubwira umushoferi turamusengera tumwatuzagakiza muri kaburimbo arangije njyewe arankomezanya n'undi muntu umwe twari dutashye kimisagara ngeze mu rugo sanga musaza wanjye ari kuri machine ari kuri computer numva umutima uri kanze ukuntu ngiye kumusanura impamvu ntashyijoro nashyize isakoshi hariya fata imbabura ngo njye gufatisha arampamagara atirize ngwino hano daza arambwira ngo akakanye ndavuze ngo rya mu ruhuke ndamubwira nti imbere ya byose mbanje kugusaba imbabazi ntashye nkesheje ntakosheje ariko ngiye guteka utuntu tworoheje sindi butinde ndakubwira ikintu cyatumye nkererwa ngataha nkesheje nariko nakuzaniye icyo kurya arambwira ati hoya ibyo ntubimbwire rwose ndi kukwitegereza mu maso hawe ngabona unaniwe cyane mbabarira urya mu ruhuke ndamubwira nti nta munaniro namba nifitemo ndumva ahubwo mfite imbaraga nyinshi ndamubaza none se wariye arambwira ngo humura icyo kurya kirahari uyu munsi nagize konji ku kazi ntago naje ndabitegura akimbwira gutyo numva ngize izindi mbaraga arambwira ngo niba unashonje jya gufata icyo kurya riziki ndamubwira nti ntanzara ndi kwiyumvamo meze neza rwose ahubwo nyihera uburenganzira hari kwa gatanu nigire mu masengesho ya nijoro arambwira ati bundi se ko mbona utapfa kuryama uba wigiriye kwisengera ati gendere nahise fata igitenge ndagikenyera ndagipfundika maze gukenyera igitenge fata isakoshi ku rutugu na bibiliya mu ntoki
nasohokanye confidence yo mu rwego rwo hejuru urumva afite imbaraga numva ngiye kujya kiruhura mu rusengero rwo nkararana n'urubyiruko nange nkarara nisengera noneho aho kugira ngo twaje dutuye kimisagara kuri station kugira ngo manuke yakiruhura ubwenge buragenda nzamuke ya Nyamirambo ntabise ndakugendera ngeze ku kabari kuri bare ya mbere gushingura ikirenge ngo nkomeze nzamuke birananira no kurwana n'ikirenge ngo subire inyuma biranga ndebye ku ruhande mbonye akabari ninje nerekeje mbona birakunze muri kwa gukunda kwa ka kabari ngezemo ya narinjiye ubwo umusekirite yagize ngo ndumukiriya yari ninjiye ku neza bandinje no kuri kontwari kumucuruza aho yarari ahari inzoga ngihagera mpagarara imbere mba nkubise ku ahanga rero nimwese nimwumve nimwumve kuwiteka nyiringabo avuganye namwe ijambo ubuhanuzi bwo kwa Yeremiya igice cya 51 ku murongo wa 6 buba bumanukiyemo uwo murongo uravuga ngo ahangaha ukubwubwo buhanuzi bwa Yeremiya 5:6 ayo magambo yahisanza mu mutwe avuga ngo nimuhunge muve muri Babuloni umuntu wese akiza amagara ye muticwa muhowe igicumuro cyaho kuko ari igihe cyo guhora kuwiteka bene data shuti z'umusara n'ubu ndagira inama abakristo abankurikiye hirya no hino ku isi nimuhunge muve mu byaha nimuhunge muve mu butinganyi bwa buri korekisi aho umugabo asigaye abona umugore we ntacyavuze akumva akuriye kuryamana n'umugabo mugenzi we cyangwa agasore nimuhunge muve mu byaha by'ubusambanyi nanubu ndacyabikomeje ntago mbabwiye ngo muhungire abanyafurika iburayi cyangwa abanyaburayi ngo bahungire Amerika cyangwa abanyamerika bahungire he ahubwo nimuve mu byaha muri Babuloni ikomeye ndavuga guhunga bamwe bagatega bakajya mu bindi bihugu ahantu hose urupfu rurahagera ibyago n'amakuba birahicaye ye baba we ndabagira inama yo guhungira kuri Kristo muve mu byaha basambanye ndaya namwe mukeneye amaraso ya Yesu namwe mukeneye kuruhuka mu ruho abasinzi muragowe nimuhunge muve mu kabari dore ko inzoga zabibagije abagore banyu zibibagize abana mwibyariye abagore zibibagize abagabo mwashatse yo mwabaye imbata ya vino ariko byo byose ntacyo bibamari nimuhunge noko ndangije ndavuga ngo nkimara kuba utyo ngo nimuhunge ako kanya amagambo yanjemo ntumbaze uko yanjemo ndavuga ntiyemwe mwabagabo abagore banyu bararira marira menshi abana mwabyaye bishwe n'inzara barwaye bwacya abana ntibiga Imana yabahaye umugisha muzana kwa maraya yakusindira no kusambanira kubwibyo nari fite biriya munoki ndavuga nti Imana mwejuri baba ngaba ndasibutse nti babanguriye inkota niyemwe mwabagore mwe ni mwasize mubeshya abagabo banyu ko mugiye muri misiyo za kazi ni kandi muje kwinezeza no kwisambanira ni kubwibyo Imana ibanguye inkota yaje kubasya niyemwe mwabasore mwe namwe mwabakobwa mwe nababyeyi bababyeyi bararira bari kurira marira menshi igihugu cy'u Rwanda gifite isoni zo kubitirirwa ko muri abana b'u Rwanda kubera ubusambanyi bwanyu uburara bwanyu kwiyandarika kwanyu kwambara ubusa kwanyu kubwibyo Imana yo mwijuru ibabanguriye inkota muhindutse intumbi ku misosi mugiye kuribwa n'inyoni nkongoro nuko navuze gutyo batangiye kunkurura abansohora bari kuvuga ngo uyu mugore ari gusamba ari gusakuza uyu mugore ari gusakuza ngo ari kudusakuriza ngo ni mu musohore bandasohotse ariko nageze hanze narangije kwivuka byose noneho bimaze kugenda gutyo naragiye ngeze ku kandi kabari sinaruhanije n'amaguru nahise ninjiramo mu kandi kabari nyigeramo nanone nti mwese nimwumve ijambo ryo kumuhanuzi Obadiya riba rimanukiye mu mutwe naryo riba riraje ni jambo Obadiya agira igice kimwe cyonyine ku murongo wa 15 rivuga ngo dore umunsi w'Uwiteka uraje uziye amahanga yose uko wagenje ni kuzagenzwa ibyo wakoze bizagusubira ku mutwe subira muri ya message y'abagabo n'abagore ndetse n'abasore n'abakobwa y'urubyiruko naho narangije kubivuga abansohora ati uyu mugore ari gusakuza komeza gutyo nzamuka Nyamirambo ngera kuri tapiruje navuze ku kabari kari munsi y'umuhanda kegereye kuri kaburimbo baravuga ngo uyu mugore gusakuza baransohora
haruguru y'umuhanda harakandi kabari hari kuri tapi ngiye kukinjira umusekirite waho yari yanyumvise yakwitambika ngo ndinjira ngo madangu uri kujya he nguri kujya he mbita mvuga nti mu izina rya Yesu huma ahita yicara hasi ako kanya abarasinziriye ninjira mu kabari ku mudendezo ngezemo ndavuga abantu ati uyu mugore ari gusakuza ati umuntu ari gusakuza noneho aho kugira ngo wa musekirite akanguke ahubwo akarushaho kugona nkabyumva ndangije nasohotse mu kabari ndigendera ndangije kubivuga ndakomeza no manuka no hepfo ngeze kuri 40 ya Nyamirambo mbu gusohoka mu kabari basohora mbambonye abagabo bane bari mu muhanda wa kaburimbo bari kunywa tuno tuyoga niba ngo batwitango niba ari Uganda waragiye niba ari iki niba ari chief tuba mu ducupa duto cyane bahagira ngo nutuzi bari kunywa babagabo bakimbona tumva mukozi w'Imana umva ngwino tukwereke nahandi hari akabari ugende ubatubwirire abantu ngiye urutoki nahantu umuntu yinjira ameze ngagakorodora ariko imbere arimo akabari gakomeye koko sinari no kuhamenya uri Imana nta bitazakoresha namabuye iravuga ngo yayakoresha koko ninjiramo ndavuga mu gusoka sagagabo bantegereje hafa ati ngwino tukwereke nahandi hari akabari bagenda bari kunyere kutubari turi kuri 40 ninjiramo mvuga ndangije barambira ati rero utwingenzi twari tuzi hano turarangiye barambira ngo ese ufite agatege ngo tukwambukane igikondo tujye gukora kandi hari utubari dutsitse nabo batubwirire ndabwira niho yandi nta gahunda ya gikondo ufite ariko nagendaga mu mutwe wanje nta cyerekezo cyahantu ngiye kujya hariho nuko ubwo noneho umugabo umwe aravuga ngo gendane n'Imana nange ntiyego unde tugendane n'amahoro y'Imana nange ntiyego uwa gatatu ati Imana yo mwijuri guha umugisha ntiyego uwa kane ati abatwagiraga abakozi b'Imana batanu muri uyu mugi wa Kigali hari cyahinduka ati Imana y'amahoro ibane nawe ntiyego ndigendera ndakomeza kuri Sky Hotel nkomeje mu mugi ngeze kwa rubangura nkubitana n'impolisi imodoka y'abapolisi mu muhanda nkibabona ndasimbuka ndavuga nti ni mwumvu kuwiteka nyiringa bavuganye namwe hanjemo amagambo ndavuga birangije nta wigeza avuga ati bite byawe uko bamfashe n'Imana ikuza nge simbizi nta wigeza mbaza nti bite ndangije ndikomereza nindenzero mpuwe mu mugi nkomeje hepfo ku rusengero rwa Catholique Eglise Catholique rwa Sainte Famille banguhitenye n'abasirikare bari kuri patrouille ndasimbuka nanjye ntumbaze uburyo nasimbutse mu birere ndongera nti ni mwumva kuwiteka nyiringa bavuganye nawe mbona barahagaze bose abasirikare barahagaze bene data uretse kubeshya ntambwo umusevire yahagarika abasirikare kandi nanjye singe ahubwo ukoko kwera kuwiteka guteye ubwoba Imana yo mwijuru ni nyakubaho sirikare barahagaze muri nge hamanutsemo amagambo ndavuga ibireba abasirikare narangije kuvuga ngo nuwite kuvuganye namwe ibyo amina abasirikare barikomereza nta namwiriwe twigeze tuvugana barikomereza ariko nkimara kuvugana n'abasirikare ariko navuye kuba police numva ngitaruka n'abapolisi njya kuri rompwe numvisha ari nk'umuntu umenye hamazi numva ngize izindi imbaraga mwe n'abasirikare tumaze gutandukana numva mbaye munini cyane ku buryo nduta etat ntago nagusanura ubunini n'umwiyumvaga mukuntu mbaye mugari numvaga natera umugari etage ikagwa hasi cyangwa se nkaba nashkwanyuza akamodoka kagashkwanyuka numvaga izo mbaraga mu buzima n'ubu ngubu ariko ni nawe nemera ko zira mbaraga bibiri ivuga ku baba Samusoni bashkwanyuzaga intare n'ukuri Imana ibitsi imbaraga twe tudatekereza nyinshi zirambaraga Imana haye ba Dawidi bakajya bashwanyaguza intare n'amadubu n'uwiteka wabaga yabicayemo numvishe mbaye munini cyane guhera ubwo ako kanya numvishe mbaye munini kugenda kwanjye byahise bihinduka ingendo yanjye natangiye kugenda simbuka ukuntu none ntari kugenda bisanzwe mera nk'umuntu uri kugendera mu muyaga namanutse Sopetrade mu buryo ntazi nisanga mu gishanga cyo hasi cy'imihurura kuri boîte Cadillac ngihagira rero nasanze indaya zitsitse abantu benshi batandukanye n'amamota paritse amamodoka ari menshi nkibabona yo nanjye numva ngize kuraje yo kuvuga mba ndatangiye ni mwese mwese nimwumve nimwumve mukuza indaya ziba ziranyegereye ni nimwumve nimwumve mukuvuga gutyo banyegereye
ubwo yamagambo muri bibiliya ya mirongo ibiraje ndayivuze mu kuyivuga mba mvuze bwa butumwa bw'abagabo n'abagore mba mvuze bwa butumwa bw'abasore n'abakobwa nyangije kubivuga birarangiye nongera mbisubira mu bwa kabiri birarangira ubwa gatatu mbirangije umugabo ari wa politiki modoka ngahariya aravuga araza ubwo indaya yazanyegereye noneho zatangiye kuririmba ngo yu aramwaye yabuze umugabo yu numukobwa bitangije bwo bose barafata ko karirimbo nabivugaga bari muri ibyo aramwaye yabuze umugabo bamwe bakaje bazamura utumini bakazamura amaguru bakanyambarira ubusangwa aramwaye yabuze umugabo nuko banzengurutse umugabo mwaraza ngo yewe sha ngo kuri mitwaho ngaho ngo kubeshya nguri za mahanuzi uri za makozi z'Imana ngo wavuze cyaka cyakwishe urwanga rwa kurenze wabuza uhera umpemere y'ikese ya mitsingi ndanakwishyurira muri buhate twinjiranemo ariko we guteka imitwe akivuga gutyo muri ngewe uku kuboko kw'iburyo numvishe kuzamutse mu kirere rimwe ako kanya ndavuga ngo ndagushimiye mana ya Aburahamu iya Isaka na Yakobo aho nanyuze hose twari turi kumwe kandi naho hantu turi kumwe senze nize mu izina rya Kristo Yesu amen navuze gutyo numva muri bwate ngo pa biraturika nk'igisasu twumva umuriro uragurumanye hejuru hose abantu batangira kubona umuriro none ibyo kuvuga ngo aramwaye yabuze umugabo zandaya abakobwa b'indaya babyitegereje baravuga ngo eh ngo wa mugore n'umuhanuzi wa mugore n'umuhanuzi abari barabo bose ati wa mugore n'umuhanuzi ari abamotari babavuye kuma moto bamwe baza kunyitegereza noneho nange ndi kwitegereza abantu bari gusohoka muri buwate barimo ngo yiwe turapfuye ako kanya numva ijwi riturutse inyuma yanjye niyumva rirambiye ngo wirushya baragufunze niba ari ry'Imana niba ari rya Satani Imana niyibize kuko ryarabimbwiye umutima urakuka ugikuka numva pipi numva nuzuye ubwoba bwa bunini na zambaraga buri amavu bene data bakoze ibimana bari kunyumva hirya no hino ubwoba ni intwaro ya Satani ubwoba ni ikintu kibi nagiye kumva numva bwa bwoba bwa bunini buranyegereye nkikanzu nambaye numva zambaraga zimfasheho numva ni nk'umuntu kwera ku mutima uri kugira ubwoba uri gutera numva ni nk'umuntu uri kuyinkuramo numva imbaraga ziragiye zikigenda umutima uratera noneho ariko niko abantu bari kubyigana baza kundeba mu maso wa mugore n'umuhanuzi wa mugore n'umuhanuzi noneho mugiye bavugaga gutyo ndatekereza ntwafumyamo nkiruka mpindukiye bose babyiganira kuza kundeba mu maso aho nerekeje nongeye guhindukira mbona bose baraje sinzi ukuntu narebye nka kuriya gato y'imbere mba mbonye umumotari wicaye kuri moto nawe ari kunyitegereza nahise mbanyuramo gutya ndagenda simbukira kuri moto nicaraho nongora umumotari ntumva nturukire Nyabugogo umumotari barayakije mukuyu yatsa rero abamotari bose bari baraho bose babicaye kuri moto nabo babarazakije turagiye turenze hirya kwa rasta abamotari batangira kumpamagara ngumva mukozi w'Imana ngumva ngo twebwe abamotari Imana iri kutuvuga iki ngo natwe tubwire aha bene data shuti z'umusaraba hanyibutsa iteka ijambo ry'ubuhanuzi bwa Yesaya 5:5 numba 16 bavuga ngo nimushaka uwiteka bigishoboka kwabonwa nimumwambaze akibari bugufi bene data ubu kuvuga Imana nta gaciro abantu bari kubihereza ariko ari igihe abantu bazifuza kumva ijambo ry'uwiteka hari igihe abantu bazifuza kubwirwa amagambo y'imbuza baburira ngo bareke ibyaha bitagishobotse kuko ijambo ryarambwiye mu itangiriro ngo umwuka w'Imana ntazahora rushyanya n'umwana w'umuntu bene data nubona nkubwira ngo rizikireka kwiba ntabwo ari njye wibiraga ni ireka da niwe wari uri kwiyibira ariko ndakubwira nkuko nzi neza ko bizakugiraho ingaruka mbi kandi uretse nibyo niyo bagufasha hano hanze uhura n'akaga gakomeye ari kubiretse ari wowe bikubera amahoro kandi no mwijuru umunsi w'urubanza ntibizakujyane mu muriro utazima niyo mpamvu nkubwira ngo reka gusambana no mu buzima busanzwe bikugiraho ingaruka mbi reka gusebanya reka ishyari urwango mu bantu niba wumva ukeneye ko abantu bagukunda nawe shyiramo kubakunda
bizakugirira umumaro. Okay. Reka kurya imitungo y'abandi no guhuguza utw'abandi. Kwiba imfashanyo z'abandi. Kuko uwicisha inkota. Na wazayicishwa. Shobora nawe kugira gutya ejo hazaza bakazakwiba hakomeye bakaguhuguza ibyawe cyangwa bikagera ku bana bawe. Ariko bibaye byiza wakiranuka kugira ngo ejo hazaza bizakubera umugisha. Twaragiye tugeze ku kinamba cyaka kiru kiraro cyambuka kacyuru na Muhima kuri icyo kiraro mu hasi tubona kamoto gasana kazamuka gakomeza aho twari tuvuye abamotari bahamagara abari bandi inyuma bari beshi umva umva mukozi w'Imana bahamagaye wo mu motari umva wetse ugiye turi kumwe n'umuntu uvuye gutwika kadirake wa mu motari nawe yashakatira imbere yacu turakomezanya. Numva umutima urushijeho gutera mu mutwe ubwoba buba bwose. Twageze Nyabugogo ndambira umumotari ntihagararira. Mu guhagarara rero kwa wa mumotari abagize gutya mu kuyivaho moto zose ziparitse aho ndamubaza nti ndakwishyura ngahe. Umumotari yari ameze nawe nk'uwacanganyukiwe yari yayiparitse nawe yayivuye arambwira ngo umva mukozi w'Imana. Hara amafaranga yawe nkwatse umva akanya yigira utuntu nk'abasaza umva sabira umugisha hara amafaranga yawe nkwatse nahise nzamura ikiganza ndavuga nti Mana ya Aburahamu ya Isaka na Yakobo uyu muntu yagendanye nanjye umuhe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Yese cyara kuri moto na kuraje barayakije yikasenda ngo kwikubita asishimye ngo Imana imuhaye umugisha. Abari baraho abamotari si ukubyigana. Urahati mbabarira bari ngiye gutwara hasigaye. Undi ati mbabarira nanjye ngo twara abandi ati ndabizi ko mubo wakwemera ko ngutwara. Wewe nge ntiwanyemera. Mbabarira byibuze wicare kuri moto yanjye byonyine. Havamo umugabo umwe arambira ngo umva moto yanjye irimo essence naho wabugi cyangwa icaraho tugende nta nigicari cy'atanu nkwaka nanjye nkorera umugisha ndabitegereza ni mwese kubwo kubitekereza Imana yo mwijuri baho umugisha ariko nta numwe ngendana nawe cyo generekeje yagasyata mu rwego rwo kujijisha ngo nabaga kimisagara mbona moto zose zirankurikiye noneho bamwe akajya bagenda imbere yanjye bakata bakajya bambwira ati humura uragukoraho turamwereka ariko ngende umutima uri kunjya nibaza aba bamotari ndaberekeza nibaza ese ndagiye mu gishanga nzamuke mu ishyamba nshaka ahantu ndibwerekeza abamotari mbiranyobera tugerenze ku kayetaje ko mu gasya atanu bakunda kwitaho ni ku kayetaje kandi karahari imbere hari akabari ninjiye muri ako kabari moto zose ziba ziparitse aho ariko sininjiyemo nka mbere kuko nta mbaraga nari ngifite nahagaze ku muryango moto zose ziparitse aho tagiye kuvuga ngo nimwumve nimwumve abamotari bandusha amajwi Walimo mwumva uyu no muhanuzi ngo yavuye gutwika kadirake. Hindukira na bamotari abasinzi bamwe barasohotse. Ndababwira nti mumva bare mumbwize ukuri. Bamotari murashaka iki? Bose bahuriza ku ijambo rimwe ngo turashaka umugisha. Nafashe Bibiliya mpfa kubumbura, mbumbura muri Zaburi. Mbumbuye mu gitabo cya Zaburi napfuye gusoma. Ndangije gusoma sengisengesho ry'umugisha ariko ribirukana mbumvisha ko tugiye gutandukana ndagushimiye mwami witeka kaba bagaragu bawe bamerekeje none bibaye ngombwa ko basubira mu kazi uba umugisha utagabanije dore baragiye uba mbese nkajya msenga mbumvisha ko dutandukanye narangije gusenga mvuze nkimbasaba umugisha mu izina rya Yesu Kristo bose bakoma shiti wo ntawe vuze ngo amena bose ati wo nuko bose mbona bakije mu moto baragiye hasigara abagabo babiri bari bavuye mu kabari umugabo umwe arambira ati mva rero mukozi w'Imana nahuze ndi umurukuri mbonye ko impande ishobora kuvuga nkarimbuka kandi narigeze gukorera Imana mbabarira usengere ku Mana yawe mbabarira ibyaha byose nakoze ndamubaza nti se ufite umugore arambira ngo yego ujya kuza umugore wawe yaguhaye uburenganzira bwo kuza kurara mu kabari cyari nko mu masaha 9 umugabo arambira ati hoya ndamubwira nti ngo babariye nabandengere ibyanditswe byera kandi usanga umugore wawe banze umwaturere kandi umubwire ko uzarinda wipfira udasubiye akabari umugore wawe nakubabarira n'Imana yo mwijuru akubabarira umugabo ati ndagiye sinongera no kureba inyuma
undi yari umusore ambwira ko araririmbamo ambwira ko atanyo inzoga yanwa gafanta ariko arambwira ngo yabimpande yari ivuse mba ndimbutse kuko sinari kuva mu kabari ngo njye mwijuru bitewe nibyo nabonaga nibyo nahumviraga ati Imana imbabarire muhuguru ku mwuka wera nabwo yarama ibitekerezo ndangije riziki bona na waragiye mbonye bagiye nange ndagenda kuko nta wundi muntu nabonye unkurikiye nyerekeza nkujya aho bita za karuruma noneho hagati y'agasyata na karuruma arimo agashyamba ngitangira ku gashyamba mpuye nanone nabandi bagabo bane bari bagiye mu ishyamba Imana yabategetse kujya gusenga ngo basengere abakozi b'Imana bagiye ku murimo wayo na twahuye rero Imana ibasezereye batashye babonye umutima urakuka nticyakoze nako nabo duhura batangiye kuzuzwa bavuga indimishya twahuye rero babagabo bahita banyihutira bari kuvuga urw'isiyoni babarancakiye barampobeye mukumpobera baranterura Imana irambwira ngo mwana wanjye wanejeje bamanuri wanuzi bwishi ati wanejeje irambwira ngo mwana wanjye nakwiyeretse nkuko niyerekaga abasogokuru zawe bakubanjirije mu buryo bw'umuriro ba Eliya irambwira ngo mwana wanjye kubera ko utaruhije umwuka wanjye wera byatumye nkuyereka mu buryo bw'umuriro irambwira ngo iki kubera ikimenyetso ibyo nzagutuma byose uzabivuge aho uzajya hose tuzongera gushidikanya kutagira umwuka wanjye wera nukuri irambwira ngo ntuzongere gutinya kandi ntuzamvugira utinya inzu z'imbohe kuko nabakubangirije bahanyuze ariko irambwira ngo nzabana nawe aho uzajya hose irambwira ngo abo nzagutuma bose uzababwire yaba abakomeye n'aboroheje abagufi n'abarebare inzobe n'urukara abakire abakene abize n'abatariza nyacyoro n'abatagifite irambwira ngo ikiciro cyose uzi kitwa icyakumuntu umuzungu n'umwirabura abo nzagutumaho bose uzababwire nduwiteka nzabana nawe imyihera umugisha n'abagabo bahereza umugisha kubwo kumvira umwuka w'Imana turatashye keze mu rugo rero mu bwari mu rukerera nuko njya kuryama mu gitondo numva abantu mu gipangu cyaho nabaga harimo abakozi bari kuganira bavuga ibyo babonye kuri televiziyo mu makuru bavuga uburyo boate Cadillac yahiye ndagenda ndijijisha ati ibintu ndi kumva ni ibiki barahambira ati boate Cadillac yahiye none se yabaye inkongi y'umuriro ni siri kuri amashanyarazi ariko ati hoya numva umukobwa umwe aravuze ngo bavuze ko hari umuhanuzi wahaciye numva umutima urakutse none se wo bari kumugaragaza ati hoya ati ntabwo bari kumugaragaza bayobewe uwo ariwe umva nkimara kumva ibyo bintu bene data nahise nisubirira mu buriri njya kuryama ndiyorosa uwo munsi wose nta hantu nagiye nuko ubwo noneho mbita mera nk'uwifungiranye namaze nk'igihe cy'ukwezi nkinjira mu rusengero ngo batamenya nariheje Imana yantumyeho umuhanuzi w'umukecuru Imana irambwira ngo uko nagushaka byinshi cyane musaba kongera gusubira irambwira ngo ndi Yakobo ndumuriganya ibyo nakubwiye tangira ubivuge ubibwira abantu ibyo wiboneye mu gicuku cy'ijoro bivuge ntacyo zaba nakubwiye ko ntacyo zaba nzabana nawe aho uzajya hose nuko natangiye gutanga ubuhamya bwa boate Cadillac gayo nguko rero ubusingishidikanya ko ntagira umwuka wera bene data hari ibimenyetso biranga umuntu ufite umwuka w'Imana icyambere umuntu uri mu mwuka wera arangwa n'imbuto nziza z'abagenzi icyo ni ikimenyetso kimwe nuko ikindi cyakabiri umwuka wera ntaba ahantu hari ibyaha ikizakwereka ko ufite umwuka w'Imana muri wowe iyo wakoze icyaha utamenyere gukora ibyaha ubura amahoro ntago wasinzira nicyo cyaha uruhuka ukihanye ariko nubona utukana umutima wawe ntukurye ukabona uvuze nabi mugenzi wawe mwene so umutima ntukurye ibindi byawe ukabikora ukaba uzamenye ko nta mwuka w'Imana nubwo wabuhanura ufite impano z'umwuka ariko si ukuvuga ngo umwuka wera nyirizina kuko biravuga ngo naza azatsinda abisi abemeza iby'ibyaha umwuka wera aba ahantu hasukuye ntakorana mu byaha sawa murakoze tugiye gusenga ngo mukintu ndasengera ni kubana Imana yituma haba mu nzozi bagatinya gutumika haba abahanuzi Imana yabwiye kuvuga mu gatinya mwicishe bugufi tuyigireho umugisha ariko mutinyukire kuvugira Imana no gukora ibyo Imana ishaka murakoze kuko ari cyo muzanahemberwa ntago izaguhemberwa gusa niba yaragutumye ntutumike ntago izabiguhembera izaguhembera ko wayumviye murakoze Mana yera yo mwijuru izacira imanza abazima n'abapfuye uciye bugufi cyane ku birenge byawe niweho Mana nyakuri yo gutinywa no guhindirwa umushyitsi niweho Mana y'umuriro uri Imana itagira ikitinya
uri imana idasaba uburenganzira aho wajya hose nukuri naho zaba mu nyumba z'abami mu ma presidence naho wajya mu mana aho ujya hose nta muntu usaba uburenganzira kukuri imana uteye ubwo tuguciriye bugufi mwami imana ndakwinginze kubwo abahanuzi wagiye utuma ntibumve abantu ukabasanga ngo bagukore umurimo ntibemere ubababarire ubashobaze gukora umurimo wawe ushobaze gukora ibyo gukiranuka abafite ishyaka ry'ibyiza nzi neza kutaryirengagiza uzabemera mwami nguko bibwiye Kayini ngo nukora ibyiza ntuzemerwa shoboza abagabo abagore n'abasore n'abakobwa gukora ibyiza mu kimba cyo gukora ibibi baharanira ikamba ritangirika ikamba ry'ubugingo n'abisi babaseka bakabagaya bashoboze guharanira ikamba ry'ubwami bw'Imana urakoze Kristo ko wababariye abantu kandi ukaba ubambitse imbaraga z'umwuka wawe wera kwango bashobore kubashishwa gukora imirimo y'ubutware muri ibi bihe bya nyuma bigoye by'imberuka mu izina rya Kristo Yesu amen.